nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 nibwo Nyiranziza Irvine na musaza we bamenye ko ababyeyi bo bishwe mu buryo batamenye. Mu bantu 8 Nyiranziza wari ufite imyaka n'icyo gihe we na musaza we baje gutoragurwa n'abantu bataramenyekana bisanga muri bene wabo, gusa ngo bakimara kurokoka bamenye ko hari itongo ry'ababyeyi be basize riri mu mudugudu wa Rurenge Akagari ka Nyabigega mu murenge wa Kirehe, ari nako ngo ubuyobozi bwaje gutuzamo abandi Banyarwanda. Bitewe n'uko ngo ubuyobozi bwari buze ko mu muryango wa Nkuru Nziza se wa Nyiranziza bose bashize, na uzakurikirana iby'iritongo. Jenoside ikirangira naje gukura amaso kumenya ubwenge, nsanga ndarirwa n'indi miryango, mbabaza ahantu twari dutuye barahanyereka, ariko naje kureba nsanga aho hantu hatuwe n'abandi Banyarwanda. Njye amakuru nabanje kumenya umuntu utuyemo mu itongo hagati ni umuntu twari dusanzwe duturanye tubana mu gihugu. Jenoside irangiye ahantu we yaratuye ahantu ngo ku gishanga mu gasozi, avuga yuko ngo kwa Nkuru Nziza babishe babarangije adakomeza gutura mu gishanga, aza yubaka mu itongo. Ni na wubatse mu itongo aho inzu yacu yari yubatse. Hanyuma njyewe naje mas kumenya ubwenge, nahereye mu nzego zibanze mbagezaho ikibazo cyanjye, natangira kukiregera ubushobozi bukanshirana, nkongera nkarekera, nkongera nabona ubushobozi, nkongera ngatangira nkasubirayo, kugeza na n'uyu munsi aho ngisiragira njye ku karere ntibame igisubizo gifatika. Nyiranziza arasobanura Radio Dis ndetse na TV10 ko ubuyobozi bwamusubije ko afite ubundi butaka ngo nta handi yahabwa, mu gihe avuga ko ari ubutaka yahawe n'abamurezi. Aka kanya ku itariki 15 z'uku nguku nibwo nagiyeyo, bahita bambwira ngo basanze mfite imitungo ngo ihagije, ngo umutungo mfite nikomeze nkubyaza umusaruro, ngo nta bundi butaka bampa. Ubutaka bavuga njyewe umuntu wanderaga ni mukuru wanjye wo kwa data wacu, yabonye ko mu rugo hose bahatanze itongo ryacu twari dutuyemo ko baritanze, wafata ahantu isambu yari ya musaza we. Musaza yaje kwita Imana ari umusirikare, abonye ko yitabye Imana nta mwana asize, aravuga ngo aha hantu ngiye kuhaha uyu mwana kubera ko uyu mwana iwabo hose bahatanze. Aka kanya ikintu n'ubu nyiri gusaba Leta izindi nzego zose zamfasha, kubera ko aka karere ka Kirehe kanyihoreye mu kibazo cyanjye kandi n'ubu kikimbabaje, kugira ngo dushire agahinda n'inimba dufite uyu munsi. Ni ukubona dufite itongo data yadusigiye, tukabura abacu, tukabura n'ibyo data yari atunze. Tukaba dusaba rero ko ubuyobozi bwadufasha bukaduha ingurane nimba babona naho bafite gutuza aba Banyarwanda. Nyamirembe Adalbert na Uwamahoro Christina ni bamwe mu bari baturanye na Nkuru Nziza se wa Nyiranziza, bemerera Radio Dis na TV10 ko bari baturanye n'uyu muryango, bagasanga karere gakwiye kubaha ingurane y'itongo ry'ababyeyi babo basize. Ya Jenoside kuva mvutse nako je nari ntuya ahahonde. Niho nari ntuya. Kintu nzi nuko nzi ko uyu Nyiranziza ni mwene Nkuru Nziza. Aho rero ari kuvuga ko hari wabo ni kwa Nkuru Nziza nibyo nzi. Hari Nkuru Nziza uretse ko Nkuru Nziza yari yapfuye mbere ya Jenoside, umugore n'abagore be babiri n'abana nibo bapfuye muri Jenoside, ariko niho bari batuye. Mbese uwaherukaga kuhatura mu rugo rwo kwa Nkuru Nziza n'abagore be n'abana bishwe na Jenoside. Yari aturanye na Mitaride Kayijuka, aturanye na Mukabagenga, aturanye na Koleta Mukarwema, aturanye na Nyamirambe Adalbereta. Bwari ubutaka bwe kandi bunini. Genzi naho bwagarukiraga. Icyo twivuza rero kuri aba bana, twifuza ko byibura, ntabwo icyo dushingiye ari ukwimura Abanyarwanda, ahubwo babahingurane. Bamwe mu batujwe muri iri tongo ry'iwabo wa Nyiranziza bemera ko batujwe mu butaka butari ubwabo, ariko kandi ngo babuhawe na Leta, bagasaba ubuyobozi bw'akarere gushaka aho bwaguranira uyu muturage. Abantu nahatujwe na Leta 1999. Aha ahantu ntuye harimo uruhande rumwe rwo kwa Nkuru Nziza no kwa Ndasumbwa, ariko twahatuye nk'ibwirizwa nyine rya Leta ryo gutuza abantu mu midugudu. Uvuga ngo n'uriya mwana w'umukobwa kumwe na musaza we nibagira icyo babafasha, bagira icyo babagenera. Ni Leta niyo yatutuje, kuko urumva ko twaturutse hanze
baduhaya mu midugudu ntago twatuye mu byabantu ibi ngibi n'iby'abantu umuyobozi w'akarere ka Kirehe wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage mu kanda isenga Janvier ku murongo wa telefone yabwira Radio Disi na TV Ten ko ari ikibazo ubuyobozi bw'akarere bwashyize mu itsinda ryo kugikemura ku rwego rw'akarere gusabajijwe niba hari umwanzuro wafashwe kuri icyo kibazo humvikana amasaba uyu nyira nziza kugana akarere bakakiganiraho ikibazo cy'ubundi tukirimo cyashyikirijwe akarere dufite task team y'akarere ikirimo iri kugikurikirana kugira ngo harebwe amasamba afite ayo yahawe n'abavandimwe cyangwa umuryango we hanyuma n'uburyo ayo yandi yatanzwe kuko ntabwo ari amasambu yatanzwe muri minsi yatanzwe mu gihe cy'isaranga hari task team rero y'akarere muri icyo kibazo turiho turareba aho kigeze kwavuga ko umwanzuro mwamuhaye ari uko ngo afite andi masambu kandi nabwo avuga isambu avuga ko ariyo yahawe n'abavandimwe bagize bamureze akavuga ko nta yandi masambu afite ibyo bintu byaba ari byo habaho kwaza tukabiganira umwanzuro niba aramaze kuwushyikira kuko ibintu byose bikorerwa kuri tere kandi ndumva nawe kuri tere yagiyeho na timu bari bajyanye turaza kureba Ubu butaka ngo buri muri hegitari eshatu zirenga bwatujwemo abanyarwanda bari barahungiye mu bice bitandukanye bakaza guhunguka bityo ngo butangwa n'uwari responsable muri ako gace uherutse nawe kwitaba imana azize impanuka abahatuye ubu n'abari bahatuye icyo gihe bagasaba ko uyu nyira nziza akwiye kugira uburenganzira ku mitungo n'ubutaka bw'ababyeyi babo bishwe Yusufu ubona bagenda Radio TV 10 mu karere ka Kirehe